Ahubwo se Dona, reka nkubaze, ko mbere uri umwadeperi, waje kwambara amapantaro gute? Nikore niwe wacu. Shani, Nikore wagushutse pe, kuko Nikore niko ni ukuri kw'Imana, ntabwo abadeperi bambara amapantaro. None se Donata asigaye yambara ipantaro gute? Umwadeperi pasiterine, tuvugishe ukuri, Nikore arakuraruye rero. Nugera no mu ijuru uzabwire. Ubwo uzaba bwa kane Nikore wagushutse kwambara ipantaro. Ubu ejo bundi nzakubona wasukishije. Eee, bikaze cyane. Ni Nikore. Mugurire byeri noneho. Ntabwo ari Inzoga ntabwo nayinywa. Arambeshyera, arambeshyera. Gute wigishije Donata koko? Nanjye ubwanjye sindamenya gukontrolinga guys, so nimunyigane pe, so I just do whatever. Okay. Reka mugurire ngo uva yinywe. Ugomba rega no kunywa ku nzoga nimba wambaye ipantaro, nimba ukoze icyaha gikore cyose. Oya. Oya. Inzoga yahoye. Ese wa mungani wambara Ushatse kuvuga ko siko yambara amapantaro se? Siko yambara ipantaro? Kugira ngo akore neza atagize. Ntabwo ari. Eh, ni Nikore wagushutse. Ubundi yambaraga Iyo ugiye gutaha se ugenda umeze gute? Yambaraga ibikanzu akazabizirika. Iyo ugiye gutaha ugenda wambaye ipantaro, umwadeperi. Ubwo si ubwo ku rusengero babifata gute? Nk'iki se? Mwese muri gukora akazi Dona. Amahoro. Ntabwo njye nakugira inama yo kuva gutyo mu idini ryawe ukambara ikintu bita icyaha muri Wese ADEPR. ipantaro ntazo wambara, si usenga? Reka mugire inama Dona, reka ngere atawugira inama nk'umuntu ugukunda. Urabizi ko uhanura, urabizi ko uri umukozi w'Imana, ntukajye wambara ipantaro, byarutwa ukambara mini.